ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jari mu kagari ka Nyakabungo aho umugabo uri mu kigero cy'imyaka 60 y'amavuko waruzwe ku mazina ka Boss yapfuye urupfu rw'amarabira nk'uko bisobanurwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace baje rutunguranye nabije na nero na rimwe mu masaha mane bwana nimenye njye numva ko rwabaye gutyo giye mu gitondo ubu nibwo narenye hagera gusa nyine barabimbwiye numva ndahungabanye Bwana bwana yenye haja uko ageza nani bwana bwana nicaye hanga hatubwira ati yarimo gusangira nabantu ubwo yari muzima arangije arataha taharibwa munda aragenda ageze hano mu rugo niko bavugaga abantu ntago nari mpari arababwira ati yaje agera mu rugo munda harimo kumurya atuma aho umwana agenda mubwirire mukuru hano hepfo Claude ko ngo Claude yahise agenda ajya gushaka amata avuga ati reka nshaka amata turebe ko wenda ari ibintu yariye batubwira yuko yageze hano agasanga yapfuye ngo nyine induru zavugwagwa nyine abantu bababaye benshi birabatangaza avuga atapfuye ate yapfuye ate ariko ubwo hakaba uwo maso avuga ko yagiranye ikibazo nawe ngo hari umubosi wamurindishije urutoki bakomeza basobanura iby'uru rupfu ndetse bakagaragaza ko uyu ka bosi ashobora kuba yarozwe rero ngo n'umuntu yafashe ibyo gitoki bita amaso ayo makuru dufite numvise nyine bavuga ngo niwe wamuroza uwa maso Nanjye mbiyumvishe ngeze hano mu muhanda bayivuga ubwo hakaba uwo maso avuga ko yagiranye ikibazo nawe ngo hari umubosi wamurindishije urutoki hanyuma akajya basi yaje gufa kumufata amufashe aragenda abibwira abayobozi biba ngombwa ko babura nawe ibimenyetso byose biramufata maso bamujyana kumufunga hanyuma yarafunzwe ageze harataha yigamba yuko ngatazamara ibyumweru bibiri ngatazamubanaho ubwo ni nako abantu bavugaga yuko ari wazize ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twashatse kuvugisha inzego izo arizo zose ziribwa n'iki kibazo ntibyadushobokera gusa n'umurambo wa kabosi ukaba yisushyingurwa Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jari Aba ni bamwe mu bari basanzwe bivuriza kuri poste de santé ya Byimana iherereye mu murenge wa Matimba kuri ubu bavuga ko imaze igihe kinini itagikora ibyo bafata nk'imbogamizi kuri bo nk'uko babisobanura mbere hari abaganga ubu rero abaganga nibakiza n'imiti barayitwaye covid akora biratubangamiye kuko kandi twari twegerejwe ubuvuzi ubwo rero umwana ashobora kurwara ninjoro bikakubangamira n'uhita ukabona ukabura ubushobozi bwo guhita umujyana kwa muganga ushobora gufatwa n'ikibazo gitunguranye cyako kanya kandi bari kuba banyarukira hano bakakuvura ari ninjoro bikakugura afite abana na nerega n'umuntu mukuru ashobora kurwara ako kanya udafite ubushobozi bwo guhita utega moto yo kumujyana kugeza ngo uzave hano ujya Matimba ni ikibazo gikomeye ibazo duhura nabyo nuko dukenera nko kwivuza bikatugora umuntu yarwara ugasanga nyine bibaye ikibazo kuba umuntu yakaba yanayifashisha ariko kuba umuntu yarembera mu rugo cyangwa se waba urwaye cyane ukabashika ari aha kujya ahuye n'ibindi bibazo nyuma y'izi mbogamizi zitandukanye mu baturage bagaragaza ibyifuzo byabo byari gusaba inzego zitandukanye kubafasha iyi poste de santé kongera gutanga serivisi z'ubuvuzi nk'uko yari isanzwe ibikora oya rwose niba tubabarire bongere bagarura abaganga batuvure kuko biratubangamira cyane yifuzo nuko bakongera bakayifungura bagakora tukajya twivuriza hafi ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare ku byifuzo by'abo baturage babasubije ko hari habayeho kubura umuganga ukora kuri poste de santé ariko ngo ibi byose byamaze guhabwa umurongo ibyagarutsweho n'umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzague iki kibazo kigize kubaho ariko ubu ngubu iki kibazo cyabonewe igisubizo hari hakoreraga umuganga ariko babwira impamvu ituma agenda ariko ubu ngubu ikibazo cyarakemutse rwose kandi turizera yuko kitazongera kuko
poste de santé yegereye abaturage babegereye kugira ngo bahe serivisi kandi abaturage bakeneye zengo rero ha ikibazo cyavuka cyose twihuta kugira ngo dushakishe igisubizo. Iyi poste de santé yubatse mu kagari ka Byimana aho byari biteganyijwe ko igomba gufasha abaturage batuye mu midugudu itandukanye kuba babasha kwivuriza hafi bikabarinda kuba bakora ingendo ndende bagana ku kigo nderabuzima dore ko bavuga ko ari na kure. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare. Mu myaka 10 ishize ikibazo cy'umugezi wa Sebeya cyarihurizo ku baturage batuye mu mirenge ya Kanama, Nyundo na Rugerero mu karere ka Rubavu. Ubwo igihe imvura yagwaga hari abaturage bahungaga amazi yavaga muri uyu mugezi akabasenyera agatwara n'ubuzima bwa bamwe mu bayituriye idaseze no kwangiza ibikorwa remezo. Kuri ubu siko bimeze kuko guverinoma y'u Rwanda yafashe gahunda yo kubungabunga uyu mugezi aho abaturage nabo babona ko byabagiriye umumaro. Ubu nta nzu igisenywa n'amazi ndetse ngo nta n'imirima yabo icyuzura amazi. Hano bataraza gukora hano haruzuraga maze agatemba akaganiriya akanyura mu murima aho kumukiri batakakuzura akabasenyera. None hari abahabahinze ibishyimbo amazi gakahuzura. None buno ganyuraga muno karimo gajyandikaga n'ahandi mu ya mbere yateze ngaruka kuko imirima ya myaka irimo yaruzuraga amazi gakuzuramo. None amazi gagasenyuka iyi mu kibata amazi gakarindimuka hasi kubera amazi. Oya ndi ndaho bikuzura iramazi yarangirikaga abantu bakarara hanze tugasenyerwa n'imvura ariko ubu nta kibazo kiriho. Imvura yaragwaga abantu bakabura ahantu banyura bagacumbika mu nzira ikiraro cyagiye ariko ubu ikiraro kirakomeye nta kibazo. Twaburaga inzira tugiye mu soko guhaha tukaburara ariko ubu nta kibazo tukigira rwose. Barashimira ubuyobozi bwabakuye muri iki kibazo cyari cyarababereye agaterera nzamba. Turi gushimira abantu bahakoze umushinga waje kuhakorera. Ari inyungu mubona bizabagirira wenda kuba barakoze ibintu. Inyungu zirahari ibicuruzwa birambuka nta kibazo no guhaha tujya kurangura mu isoko. Ubundi ntabwo mwajyaga guhaha ikiraro cyabaga cyuzuye niduha. Ni ugushima ubwo buyobozi bwaje ndabuto bushimira. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buvuga ko bwishimira ko hashize imyaka irenga ibiri Sebeya itakira ikibazo ubu ikaba yarabaye igisubizo. Bwemeza ko bugiye gushaka abaterankunga imirimo itararangiye igakomeza. Uyu ni Nzabonimpa Deogratias, umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe ubukungu. Mu by'ukuri mwabonye ko aho umushinga wakoreye ufite n'ibikorwa by'inkuta zikumira amazi kongera kwinjira mu baturage. Ayo mazi akaba yaragumye mu nzira zayo uzasebeya kuko umugezi usanga ufite inzira zawo ukoresha. Kuri ubu ngubu twakwishimira ko hashize igihe kirenga hafi imyaka ibiri Sebeya itakiri ikibazo kuri twebwe nk'akarere ka Rubavu, ahubwo yarabaye igisubizo kuko ngira ngo ibikorwa byose byakozwe ntabwo habaye kubaka ibikorwa remezo bijyanye no kubaka inkuta gusa ngo tube twishimira ku ishuri rya Ecole d'Art rya Nyundo ryonyine rikora ritekanye ariko n'ubuso buhingwaho aho twakwita ko hari nk'ubutayu hahanamye hari igunduka ry'ubutaka. Ngira ngo mwese murabizi umusaruro w'ibirayi byinshi bihava ibigori bihava ngira ngo namwe mwagiye mubikoraho inkuru. Ibi rero ntekereza ko mu by'ukuri ibikorwa by'umushinga wa Sebeya wo kubungabunga umugezi wa Sebeya birivugira n'umusaruro wavuye murashimishije. Ibikorwa rero biteganyijwe ko biza gusozwa mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka. Ahubwo numva wenda twakabaye twibaza tese hari undi mushinga uzakurikiraho yenda aho ngaho kuko nanone ibikorwa byose ntabwo byakozwe ntiharangiye ijana ku ijana. Mu biganiro turimo dukorana n'abafatanyabikorwa n'abaterankunga no gutekereza uburyo icya mbere kuzasigasira ibyagezweho uburyo Sebeya vuba aha ngaha tutakumva yongeye gutera ibibazo bitewe n'uko ititaweho. Gushishikariza abaturage kugira uruhare mu kwita kuri ya materasi n'ibikorwa bitandukanye bakorewe.
umugezi wa Sebeya watangiye kubungwabungwa mu mwaka w'2020 hubakwa imiferege ifata amazi haterwa imigano guca amaterasi mu misozi ya Gishwati hanatanzwe ibigega bifata amazi n'ibindi bikorwa byatwaye miliyari enye z'amafaranga y'u Rwanda. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda.